Hose hose. Ngo? Umutwe, imbere, inyuma, amara, igifu. Uri gucibwamo? Ndarwaye, mfasha muganga, ndarwaye. Reka ngufashe. Uri gucibwamo hose, mu mutwe, mu nda, Hose, kuva harimo dogere Celsius 70. Ubu ni umwotsi wigurukira, wigendera, ushyushye, nta kindi. Kamufashe. Ariko urushinge rwo ntabwo rujya rumvura, muga. Hmm? Ni ibinini gusa. None turagusuzuma gute? Uransuzuma, urampa imiti inyorohereza. Kanze ngusuzume kandi. Oya, undi mu itanura, itanura hose. Ubu no gusinzira sinzi. Ntabwo usinzira. Kanze ngufashe. Ndandibwa. Kanze. Ni kinini. Hmm? Kinini. Oya, kanze ngufate amaraso. Siro se? Hmm? Siro? Oya, ndakagukubita ku kabuno gusa, aho ngaho uri gucibwamo. Ako kabuno ntabwo ndwaye. Hmm? Ho ntabwo ndwaye. Umutwe, imbere, inyuma, amara. Amara. Kandi urumva utoboye, watobora no ku nda, muga. Kandi inda nta kibazo ifite. Wenda gutobora hano ku mutsi gusa, ahangaha. Ahangaha. Hano se? Aho Ujomba ngaho. se? Uyu se ninde uri kumpamagara? Ujomba, muga. Aho ngaho kanze ngusuzume, mfate ikizamini cy'amaraso. No. Ubu ndi kuvura hano umuntu, uretse ngiye kumufata ibizamini. No. Ndaguhamagara kandi no kuvura umuntu ari kuri telefone ntabwo byemewe. Yesu, uyu murwayi. No.